is for the weak. Problems make me stronger. And I want problems always. God have mercy upon us. Mu mazi. Ariko abasaza be ubu babaye batera. None se muze, reka mubaze ikibazo cy'amatsiko. Uravuga uyakaraga, uko ugenda uyakaraga maze nkabona. Papa Kevin, urarya ibiryo basigaje mu Oya, rugo turateka. Naratwereye none natumiwe. Kavuki, uri ikigoryi, uri igicucu, ariko wari umumi none nkasanga ibiryo warimaze neza koko. Oya, naratwereye none natumiwe. Kavuki, uri ikigoryi, uri igicucu, ariko wari umumi none nkasanga ibiryo warimaze neza koko. None none abantu Mbwira ngo meze ngende. Niyo nagukunze, nakunze ayo mazi. Uyakaraga, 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 noneho njye uko ugenda uyakaraga maze nkabona nanjye nkashaka kumva gukunda. Muraho bana ba. Uyateye aturuka hehe se kandi? Muraho neza bana ba. Ni ukuri mwamfasha mukandangira iyo ngiye, bana ba. Tukurangira iyo ugiye? Aho ngaho muparike. Ubu se mwibutse guhinga ari uko mumbonye? Wowe ubwawe, wowe urifata ugatesha agaciro imbaraga z'umucancuro. Uratwishyura cyangwa ntabwo utwishyura? Utubwiye ko twabuze imbaraga zo guhinga umurima wawe, ariko izo kuguhinga turazifite. Ntabwo twazibura. Ntabwo twishyura, ntabwo twishyura. Nutatwishyura, Nutatwishyura turaguhinga wowe n'abana. Mbabarira ntukabeho nk'uwiyahura. Bibi n'ibiki mwaka byanjye? Uyu mugabo nashatse ni iki? Ko musanze ari no kurira muri wese, byagenze gute? Tujya nasigiye abana, none dore uri kuturya. Urandebera we ko tumazemo. Uyu mugabo ni iki koko? Ndebera pe. Tujya ariko mana yanjye, nzavuriza hewe mutazihe? Ibi ni iki? Wabaye iki mutazihe? Papa, ibiryo byanjye wabiriye? Yewe, yakumwirukana. Ntugire ngo ngewe ndi, ntubone ngewe ndi bosi mugufi, nubwo uri muremure ngenda kutwika. Nabibonye, nabibonye. Umva wampa karifuti mwana wa. Turaho. Ariko n'umutwe ndi kumva uri kundya. Jesus is Lord. What? Hey! Muze ubu se ndabigenzane? Noneho ndabwira umugore ko igare ryanjye rigiye mwagagere Imana, none aranyica, mana yanjye we. N'umuyobozi wacu azanye ubusambo muri uyu mudugudu wagiye. Banza uvuge ubone kurya, ariko muyobo. Aha, okay, murakoze. Uwo ni umugore wese. Oya, muhaze mutamwambara. Icyo yambaye cyonyine murabona ko cyaba mugiye kumwambura. Haguruka, haguruka, muceceke, mugabanye urusaku. Hano bimeze bite, madamu? Bimeze bite? Uno mugabo wawe ni umugabo wawe? Reka nisobanure. Mu mutekano urabizi, nishyura mbere umuganda nkaza. Uyu mugabo wanjye abangaba ibyo bavuga, jya mbona imyenda isa, igitenge tubona nabonye cyiza ari nijoro, urumva? Ni ukuri ndakwingiye, nabonye cyiza ari nijoro, arambwira ngo nambare, ngo nitanguriye makeya, ko nabonye biza bagenda bizi. Noneho uyu mugabo saa 8 yagiye, saa 9 yagiye, nijoro yagiye. Nijoro naba nicaye ndi kurya, mubwira ati kujya ku meza, agahita agenda. Telefone ajyana, telefone saa 8 nayigarura, najya kubona nkabona arabizanye. Garagara mwafashe ibyanyu, nimukube wabizanye. Ngewe nambaye ibyo yambwiye ngo yagure, igitenge cyanjye yambwiye yuko agiye kuri. Noneho umuyobozi, mbwira, narakubwiye, narakubwiye, ubwumvikane wasigawe, narakubwiye, narakubwiye ngo ujya kugenda mu gitondo, muva muyobona mu gitondo na mu gitondo twabyutse tupfa uyu hasi, twabyutse tupfa. Ndi kumubaza ati mbwira ukuri, akazi ukora ntikazi nyabaki, ubyuka wiruka? Arahanonomera, aranuka, uzabaza kwa Rufosi na duturanye, yabyutse amaze kunuka, reka yigendere, akamucira umugani. Ko mwana wa, ntugashake kumfata nk'injiji. Aha handitse "What we know, what we need to know". Ohoho, isasu riravuze ubuhuha. Nk'ubu gahungu kanjye bagateye isasu ry'umuhumetso, gashiki kako nako bagatera isasu ry'umuhumetso. Abana bacu bafite ubwenge bwo hejuru. Ubwo rero ni ukureba icyo mwamfasha. Uraho, muzehe? Uraho, muraho, mwana wa. Uravaho ukajya? Mwana wanjye se, aho mvaho ndahazi, ariko aho njya simazi. Ugiye hehe, ko ndimo kubona ufite imbabura n'amarozwari n'imyeyo? Uri kujya hehe? Mwana wanjye rero, ubu tuvugana ni ukuri, ubu ndahunze, mwana wa. Uhunze uturutse hehe? Uri kujya hehe? Ubu tuvugana mvuye muri Kongo. Muri Kongo? Yego. None winjiye hehe? Ufite aho ujya? Mwana wa, wamfasha ni ukuri, n'impamo ya Mpungu, aho mva ndahaza, ariko aho njya simazi. Yego. Turakujyana muri cya kigo cy'impunzi gisanzwe gicumbikira abandi. None se mwana wa, ko mbona umeze nk'umutegetsi, ntiwamfasha? Ndagufasha. Uri umuyobozi wa komine se? Ndi umuyobozi wa komine. None ndi kubona uri gukeba, bimeze gute? Ufite indangamuntu? None se mwana we, erega ni ukuvuga ngo hari agakobwa kanjye kabaga iyo mu Kajagamba. Ubu tuvugana urabona ko mfite imbabura, inzara yenda kunshamo kabiri. Ni agasururu n'agatabi karanshiranye. Ariko se ubundi ko mbona urimo kunsha mu jisho? Ni gute? Ko mbona ujya gusa na muhungu wa Kamari? Kamari wa hehe? Uri umutegetsi se? Eh, ndi umutegetsi. Ukambara amadarubindi abiri? Aya madarubindi ni ay'izuba, aya ya kabiri n'ay'imvura. Aya ya kabiri nayo nambara ndi muri kompiyuta kugira mbashe kureba neza. Ni impamo ya Mungu. Wabyumvise? Kompiyuta urayizi? Kompiyuta. Kompiyuta. Ibyo ni ibiki se, mwana we? Kompiyuta hano ni muri iki gitabo nandikamwo abaturutse muri Kongo, nkababaza amazina yabo n'aho baturutse. Noneho namara kubandika muri iki gitabo, nkabona no kubashyira muri kompiyuta. Niyo mpamvu aya marinete amfasha kugira ngo ndebe neza. Ariko mwana wa, ntugashake kumfata nk'injiji. Aha handitse "What we know, what we need to know". None si ibi ngibi niko ni ibyo ngibyo bya kompiyuta, niba ari bya kompiyuta. Yewe rego, ujye umenya ko nize muri Kongo, mwana we. Muri Kongo wize? Muri Kongo. Ubu mu kanya ugiye kumpereza imyirondoro yawe, mbyandikemo neza muri iki gitabo, mbone kubishyira muri kompiyuta. Kompiyuta urayizi? Interineti. Ariko wageze mu kindi gihugu, ntabwo muri Kongo hatandukanye n'iki gihugu winjiyemo mu Rwanda. Twebwe turi abana bacu bafite ubwenge bwo hejuru. Ubwo rero ni ukureba icyo mwamfasha. Turagufasha iki? Mwakireba nyine nk'abategetsi mukamfasha, kuko murabona ndi mu zabukuru, nta hepfo nta ruguru mfite. Ese muzehe, mbere wambwiye ko uturutse muri Kongo uhunze. Ese uhunze iki? Ohoho, isasu riravuze ubuhuha. Ye? Nk'ubu gahungu kanjye bagateye isasu ry'umuhumetso. Yo. Gashiki kako nako bagatera isasu ry'umuhumetso. Ko numva Agakecuru kanjye nyine, akagore kanjye nako bagatera isasu ry'umuhumetso. Ni ukuvuga ngo nyine njyewe, ni ukuvuga ngo ubu uko undeba aha ndi inshice, nta hepfo nta ruguru mfite. Ubwo nyine ndi kubunga nka roho mbi yabuze umupagani itahamo. Ni ukuri mwamfasha nk'abategetsi nyine. Humura muzehe, hano wageze, bageze mu gihugu cyatubyaye, u Rwanda. U Rwanda rufite ubuyobozi bwiza. Humura, wihungabana, wageze mu babyeyi. Baba, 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 ya.